Mbanje kubaramutsa mwese muri kumwe na Pasteri Emmanuel Musinga Rupande kuva muri Indianapolis. Uyu ni umwanya ngira ngo tuganire ijambo ryiza urufunguzo rw'iyerekwa mu gitabo nanditse urufunguzo rw'iyerekwa. Iki gitabo ni umutwaro nagiranye iminsi myinshi cyane kugira ngo tugerageze dufashe abantu bafite iyerekwa mu buryo Imana ibafasha ikoresheje abagaragu bayo kugira ngo umuntu wese agere aho Imana ishaka kwagera. Umutwaro wanje nzakunda kuvuga mu Cyongereza, my passion is to preach the gospel and the wisdom of God and to empower other people to achieve their destiny. No kwigisha ijambo ry'Imana n'amahame y'Imana n'ubwenge bw'Imana no gufasha abantu kugira ngo bagere kwiyerekwa ryabo cyangwa kumuhamagaro wabo. Rero kubera umutwaro mfite niyo watumye nandika igitabo urufunguzo rw'iyerekwa kugira ngo umuntu wese ufite iyerekwa azashobore kurigeraho. Birashoboka ku muntu wese, is possible, you can achieve your destiny easily and nice if you put your mind and your time on it. Birashoboka kandi byoroshe kugera ku iyerekwa ryawe urishizeho ubwenge bwawe ukariha n'umwanya wawe. Rero nicyo cyatumye nandika iki gitabo. Iki gitabo nakigize umutwaro mu myaka myinshi yashize bivuye naho navuye n'ubuzima nabayemo, nabaye mu buzima bw'ubukene cyane, mba mu buzima bw'ubupfubyi, nta muntu unyishura ishuri, mba mu buzima bw'umutwaro w'umuhamagaro w'ibyo nshaka gukora, ndafite umuntu n'umwe wongira inama cyangwa wumfasha cyangwa se wondangira icyo nokora kugira ngo mfashe. Bintwara imyaka myinshi cyane kugira ngo ngeraho ndi uno munsi cyangwa se naho nshaka kugera, ndacyafite urugenzi rurerure. Rero ntekereza ko icyo nofasha abagenzi banje bari mu nzira naciyemo ni ukubaha gifti nziza y'igitabo kibafasha kugera ku iyerekwa. Ndagira ngo nkubwire ngo umuntu wese afite iyerekwa, umuntu wese ahari afite iyerekwa. Naba udatekereza gukora ibindi bintu bikomeye, naba uri umukobwa urashaka gushaka, naba uri umuhungu uzashaka, namba ufite ikintu wifuza gukora ni iyerekwa. Iyerekwa ni iki? Iyerekwa cyangwa se dreams cyangwa se vision ni ibintu utekereza gutunga udafite, n'ahantu utekereza kugera ariko utaragera. Ni ibintu wifuza, ni ibintu wumva, nicyo ukeneye kuba cyo ariko utaraba cyo. Ibyo niyo yerekwa. N'ahantu wayibona ariko utaragera ariko ukumva ko wohagera. Ni ibintu wayumva bikurimo bishoboka gukorwa cyangwa uzakora ariko utarakora. Iyo utarabikora biba dream, biba vision, biba thinking yawe, ibitekerezo byawe, ariko niryo yerekwa ryawe. You can achieve it if you put your time on it and your mind on it and you pursue it. Nugishiramo umwanya ukagishakisha, ukagishiramo igihe cyawe n'imbaraga zawe n'ubutunzi bwawe, ukabishiramo imbaraga, uzabigeraho. Hari abantu bagira iyerekwa ariko bakagira ngo hari abandi, hari abazungu bazoza bakarishiramo amafaranga yabo, hari abandi bazoza, yes, bazogufasha, ariko you are the first supporter, sponsor for your dream and your destiny. Ni wewe wenyine ufite umutwaro w'umurimo wawe, kuko umutwaro ufite w'iyerekwa ufite ni wewe urizi kuruta abandi bose, ni wewe uryumva kuruta, ni wewe uribabaye, ni wewe uryikoreye kuruta abandi bantu bose. Abandi bo gushyigikira, abandi bo kugira inama, bazogufasha, but you are the first one. Ni wewe wenyine uzahaguruka ukabikora, ukikorera uwo mutwaro ukawugeraho. Rero icyo no gufasha n'icyo ndiyo gufasha ni kurushaho kuguha information zizokugeza aho ushaka kugera. Umwongereza yaravuze ngo information give you the confidence. Nuzabona umuntu uvuga ashize amanga, uzamenya ko afite correct enough information, afite information z'ukuri kandi zuzuye. Rero icyo no kubwira uno munsi, iyerekwa ryawe bishiremo imbaraga, bitekerezeho, uhaguruke, umenye icyo ugomba gukora. Rero ndagira ngo fata umwanya nzagenda nkwigisha mu bice bitandukanye, kubwire hejuru y'iki gitabo igice cya 40 igice cya 70 icyo iki gitabo cyo gufasha kugera ku iyerekwa ryawe. Impamvu shaka gukora iyi ama audio cyangwa video nuko nzi ko abantu benshi ntibafite umwanya wo gusoma, abandi ntibasoma. Twavukiye mu giturage,
ababyeyi banje bize buke cyane mami we ntigeze agera ku ishuri bifite ababyeyi bafite umutwaro wiyere ku byo bashaka kugeraho bamwe ntibafite umwanya wo gusoma abandi ntibazi gusoma rero kubera uwo mutwaro niyo mpamvu ushaka kugira ngo mbisobanure mu magambo umuntu wese uzabyumva azagerageze agere ku iyerekwa ryiwe iyerekwa ryawe ushobora kutarigeraho ariko abana bawe bakarigeraho ariko ari uko waribashizemo ari uko waribabwiye ari uko wagerageje ukaba empoweringa kugira ngo bagere cyangwa se ukabakarisha ukabigisha kugira ngo bagere aho wifuza wewe kugera ikintu nakoze ndise igitabo gifite amashapitire arindwi ishapitire ya mbere ivuga hejuru iyerekwa niki nzarisobanura icya kabiri n'imbogamizi z'iyerekwa ibibazo duhura nabyo mu iyerekwa iyo wagize iyerekwa icya gatatu ni ukumenya icyo wahamagariwe abantu benshi ntibazi icyo bahamagariwe ugasanga baraho ngaho gusa icya kane ni inshuti zigufasha kugera ku iyerekwa ryawe hari inshuti zigufasha hari n'izikumanura zikagusubiza hasi ibyo tuzabigerageza kubiganira icya gatandatu ni uko wigira ku bandi bibiliya iravuga ngo tashaba kiriho kitabayeho icyo ushaka gukora hari abagikoze barananirwa hari abagikoze bakigeraho icya gatandatu ni ugusiga umurage iminsi uriho hari ikintu imana yaguhaye gukora numara gufata kiriho tuzakwibukira kuki icapitire ya karindwi ni amagambo y'ubwenge agufasha kugera mu iyerekwa ryawe twagendaga dufata amagambo ijambo rinini tukarengereza kurishyira mu nteruro ntoya wasoma ijambo rimwe ukaritekerezaho ukaridevelopa ndagusaba ngo tujane muri uru rugenzi tugerageze dufatikanye kugira ngo dufatikanye ari wowe ufite iyerekwa nanjye mfite iyerekwa icyo dufasha kurigeraho ni uko hari icyo nugufasha nawe hari icyo wumfasha imana igufashe kandi tugirire neza mwari kumwe na pasiteri Emmanuel Musinga Rupande murakoze.